Yesu yubahwe ibihe byose, Imana ihabwe icyubahiro. Shalom ahantu uri, shalom mu bugingo bwawe, shalom mu mutima wawe, shalom shalom, ndagushuhuje, igihugu cyose uherereyemo, shalom. Karibu dusenge, zinduka usenge, byuka usenge. Njye wumva kuri mikoro ndi Mama Ebenezer. Reka dusome Yohana wa mbere, urwandiko rwa mbere rwa Yohana, igice cya kabiri, umurongo wa 24. Aravuga ngo: "Mureke icyo mwumvise uhereye mbere na mbere kigume muri mwe. Kuko icyo mwumvise uhereye mbere na mbere nikiguma muri mwe, namwe muzaguma muri uwo mwana no muri se." Amen. Imana ishimwe. Mureke icyo mwumvise, hareruya, uhereye mbere na mbere kigume muri mwe. Kuko icyo mwumvise uhereye mbere na mbere nikiguma muri mwe, namwe muzaguma muri uwo mwana no muri se. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Amen. Reka ndisome mvuga ngo: Mama Ebenezer, nawe ushyiremo amazina yawe. Reka icyo wumvise uhereye mbere na mbere kigume muri wowe, kigume muri njye. Kuko icyo numvishije uhereye mbere na mbere nikingumamo muri njyewe, nanjye nzaguma muri uwo mwana ari we na se. Nta kindi twumvise uretse ibyanditswe byera, uretse amagambo y'Imana. Nta kindi twumvishije, nta kindi dufite twumvishije uretse ijambo rya nyir'ijambo, Umwami w'abami, Uwera, Uwera, hareruya, Uwera. Reka dushimire Uwera. Numvira izina ngo Uwera rigumye kumfasha. Uwera we, ngo Uwera kandi w'ukuri, uri Uwera, uri Uwera, Uwera, Mwami Mana yacu, kare mu gitondo tukuririmbire. Uri umunyembaraga, uri umunyebambe, uri ubutatu, uri n'Imana imwe. Uwera, uri Uwera, Uwera, dore abera bose baguhimbazanya n'abamarayika. Tukuramye Mwami wahozeho kera, kandi uriho, kandi uzahoraho. Uwera, Uwera kandi w'ukuri, Uwera, Uwera, Elishadayi, Uwera utagira icyaha, Uwera waducunguye, Uwera wagiye ku musaraba akababara ku bwacu, Uwera, Uwera we, tuzindukiye imbere yawe kare mu gitondo. Turi hano Mwami Uwera, tumanitse amaboko tukuramya. Uwera ni wubahwe, Uwera urakwiriye, ukwiriye gushimwa, ukwiriye guhimbazwa, ukwiriye kubahwa n'amahanga yose. Uwera, niki cyatubuza kugushima? Uwera we, niki cyatubuza kuvuga imirimo yawe ikomeye? Uwera himbazwa, Uwera ni wamamare, Uwera urera Mana, urera, urera, nta gace ko guhinduka kugaragaraho. Urera Yesu, urera Mukiza, urera, urera, uri Uwera kandi w'ukuri, wowe urera, ahubwo wiseho ibyaha byacu kandi wowe wera. Hashima Umwuka Wera wakuzuye mu bapfuye. Haleluya! Ngo Umwuka Wera niwe wazuye Yesu Kirisito. Umwuka Wera, Mwuka Wera, haleluya, Uwera, turisengeye iki gitondo, turagushimira wowe utubyutse ukadusubiza mu mwuka ku buntu, wowe uduha kuramuka, wowe uduha kubaho, wowe utwemereye tukareba mu isi y'ababaho, tukongera kuririmbira Uwera, tukongera kumanika amaboko tukamuha icyubahiro. Uwera ahabwa icyubahiro, Uwera ahimbazwa mu majyaruguru, mu majyepfo, iburasirazuba, iburengerazuba. Uwera we, mbura uko mbikubwira. Uri Uwera, Uwera. Mwami Mana yacu, kare mu gitondo tukuririmbire. Uri umunyembaraga, uri umunyebambe, uri ubutatu, uri n'Imana imwe. Uwe uri Imana imwe, urera kandi uratunganye. Uyu munsi turamutse tuvuga ngo duhagaze imbere yawe, icyo twumvise kigume muri twe. Uwera we, hari amagambo yawe twumvise. Uwera we, hari ibyo wavuganye natwe. Uwera we, hari ibyo wasezeranye natwe. Uwera we, hari icyo tuvugaho. Uwera we, hari icyo udushakaho. Uwera we, hari icyo utugambiriyeho. Uwera we, hari icyo uri gushaka tugomba, uko tugomba kumera n'uko tugomba kuba. Uwera, Uwera, duhagaze imbere yawe, nicyo twumvise kigume muri twe. Reka ijambo twasomye ribe muri twe rigwiriye. Reka ijambo twasomye turikoreshe. Reka ijambo twasomye ntituryibagirwe. Reka ijambo twasomye turisengeremo, turyumve, turyuze. Haleluya! Uwera, ijambo ryawe riduhindure, ahubwo riduhindure. Reka icyo twumvishe tukizirikane. Haleluya, haleluya! Ijambo ryawe riravuga ngo nabikiye mu mutima wanjye ijambo ryawe. Reka imitima yacu yuzuremo ijambo ryawe. Turisengeye gusoma ijambo, inyota y'ijambo yongere yuzure muri twe, ibindi byari byaruzuye muri twe bivemo. Haleluya, haleluya! Kumedita ijambo byongere bibe muri twe, gusengera mu ijambo byongere bibe muri twe, bitwuzure, gukorera mu ijambo, kwemera guhindurwa n'ijambo. Haleluya! Ibyo twumvishije bigume muri twe, twe kubyibagirwa, bye guca mu gutwi kumwe ngo bisohokere mu kundi, ahubwo tubike ibyanditswe muri twe. Twisengeye kumenya ijambo, guhishukirwa ijambo, gusoma ijambo tukaryumva, tukarisobanukirwa, tukaryuza. Haleluya, haleluya! Ngo mureke icyo mwumvishije uhereye mbere na mbere kigume muri twe. Ndisengeye, Mwami, ibyo numvishije kuva nakizwa bigume muri njye, bingirire umumaro, mbikoreshe. Haleluya! Simbe narabisomye gusa, simbe narabyumvishije, ahubwo mpinduke, mpagarare nk'uko ijambo ryawe rishaka, Mwami. Haleluya! Nk'uko iryo jambo niriguma muri njye, icyo numvise nikiguma muri njye, ngo umwana azaguma muri njye. Yesu, Yesu, kubw'ijambo ryawe urushaho kuzura muri njye, Mwami, urushaho kuzura muri njye, Mwami. Mwuka Wera w'Imana, umbashishe gusobanukirwa ijambo, kumenya ijambo, gusoma ijambo by'ukuri, kuryumva. Haleluya! Guhagarara ntatsinzwe n'urubanza, mu izina rya Yesu. Turagushimiye, Mwami. Uyu munsi nta kindi cyifuzo dufite, turi gusaba ngo, Mwami, wongere uducanire umuriro w'ijambo, inyota y'ijambo. Byazaga kudukanyuramo ijambo, ibyo byose bivemo. Byazaga kuduhumisha amaso ngo tutareba ijambo, tutumva ijambo, amatwi yacu azibuke, mu izina rye. Byajyaga kudusibamo ijambo ryabyo, byose bivemo mu izina rya Yesu, ahubwo duhagarare tudatsinzwe n'urubanza. Mwami, ndagushimiye, Papa. Nyemerera uyu munsi uganze. Buri saha y'uyu munsi nyirambitse mu maraso yawe, Yesu. Uyu munsi ndawugutuye. Uyu munsi utubere umunsi w'umugisha. Uyu munsi uduhire. Uyu munsi uturebe neza. Uyu munsi uduhe amahoro. Uyu munsi turawugushimiye, turabyakiriye, Mwana. Uyu munsi utwishimire kandi, Mwana, ijambo ryawe rirushaho kuba muri twe rigwiriye rwose. Hareruya, hareruya, hareruya! Asante, Yesu. Shima, Mwana. Umugisha we umuntu wese twasenganye. Ndasengeye iyi gahunda yo gusenga mu gitondo, amaraso yose ayidutwikire. Hareruya! Izina rye rishyirwe hejuru, urushaho kumenyekana, Uwera, urushaho kuganza, Uwera. Iyi gahunda yo gusenga mu gitondo, maraso ya Yesu ayipfuke mu izina ry'Yesu. Ijambo rihatambuka, abanyabyaha bakizwa, abantu bahinduke, kandi natwe, Mwami, ntitubifate nk'ibisanzwe, ahubwo duhinduke rwose, twumve icyo utubwira, tumenye icyo udushakaho. Ijambo ryawe riduhindure, ijambo ryawe ritwoze, ijambo ryawe ritumesure, ijambo ryawe riduhagarike ahakwiriye, mu izina rya Yesu. Urakoze, Mwami. Ubuntu bwawe buturasire, ubuntu bwawe bwomatane n'amazina yacu, ubuntu bwawe bwomatane n'amaboko y'imirimo yacu n'imirimo y'amaboko yacu. Ubuntu bwawe butuvugire, ubuntu bwawe budutambutse, ubuntu bwawe bwirwane natwe, abari bugende, abari bwirirwe mu mago, buri wese ubuntu bw'Imana bumuherekeze. Uduhuze n'abanyamumaro n'abanyamugisha. Bitava ku Mana turabifunze, abatava ku Mana turabafunze, amatelefone atava ku Mana turayafunze, imigambi y'ikuzimu iburizwemo, umuriro w'Imana utugote, ubuntu bw'Imana butuzenguruke mu izina rya Yesu. Dukureho ibipfuye, uduhe ibizima mu izina rya Yesu. Umugambi wawe ukomeze usohozwe kuri twe, Mwami, mu izina rya Yesu. Tukubahishe ubuntu mu izina rya Yesu. Ibitari iby'Imana byose bishya bikongoke, ahubwo hasigare umugambi wawe kuri twe, ubuntu bwawe, ibyo wagambiriye kuri twe bari byo biba gusa, icyo utagambiriye ntikibe. Au nom de Jésus. Urakoze, Uwera we, Uwera udufata amaboko ntabwo tugende twera, aho turi buce tuhace twera, ibyo turi bukore tubikore mu kwera, ibyo turi buhagarare, aho turi buhagarare tuhagarare mu kwera, aho turi butambuke tutambukire mu kwera. Haleluya! Amatelefone yacu tuyambeho mu kwera. Icyubahiro kibi cyawe. Shimwa, Mwana, izina ryawe niryubahwe none n'iteka ryose. Urakoze, Yesu, urakoze, Kirisito, none n'iteka ryose. Amen. Shalom.